noneho muri iki cyayi rero irimo kandi kikaba kiri bufashe kuri ba bantu baba bari kubabara mu nyama ndetse no mu bwenge hatangiye kuzamo ikibazo. Ikindi iki cyayi kirinda kikanavura abantu babuze calcium mu magufa, bone decalcification. Cyane cyane ibi bikunda kuba ku bantu begereje cyangwa se barengeje imyaka 40 kutwaye kazi. Osteoporose ni indwara iterwa n'uko amagufa ari kugenda abura imyunyu ngugu akanorohera. Ikindi kitera nuko imibiri yacu muri no minsi sigaye ikora akazi ko kwicara hamwe cyane mu biro, mu modoka, ahantu umuntu yicaye igihe kirekire, hanyuma umubiri nago gikoreshwa imyitozo ngorora mubiri. Umubiri udakora imyitozo ngorora mubiri ihagije ushobora kurwara indwara z'amagufa. Kabone nubwo indyo yuzuye yaba yabonetse, ibitera imbaraga, ibirinda indwara, ibyubaka umubiri, bikaba byose rwose indyo ubona ifatika. Imboga zirahari, ibinyampeke byahabonetse, ibinyamafu birahari, imbuto zabonetse, amazi yanywe ahagije. Ariko igihe umubiri ugumye hamwe igihe kirekire, umuntu ashobora kurwara indwara z'amagufa. Osteoporose ni indwara ikunda gufata amagufa maremare iyo mu mubiri. Urugero ni igufa ryo mu kibero ndetse no mu maboko hamwe no mu maguru. Ugiye kurwara iyo ndwara wese agira uburyane bugiye butandukanye. Urugero ashobora kugira uburibwe bukabije bwo mu magufa n'umuriro mwinshi wihinduranya buri kanya. Umuntu akayoberwa ibiri kumubaho, ukajya wumva uri kuribwa, ukajya wumva ufite umuriro ariko utazi impamvu. Icya kabiri ni amaraso yibumbiye hamwe bikagaragazwa no gutonekara k'umubiri bitewe no kwirundanya kw'amaraso yananiwe gusubira mu murimo wayo. Burya amaraso yacu aratembera kandi imashini yo kuyasunika ni umutima, ni pompe. Hanyuma umutima yatembereza hose mu mubiri bitewe n'imbaraga wayasunikanye, hanyuma nayo akagenda acengera mu mitsi igiye itandukanye. Rero kubwo kubura imyitozo amaraso harahagera akananirwa gusubira mu mutima, ndetse akananirwa no kwinjira mu ngingo aho yari agenewe, mbese akabura ubugenda, akabura n'ubugaruka. Umuntu akaba yabyimba, umuntu akaba yagira amaraso yibumbiye hamwe. Cya gatatu ni ugukengerana k'umubiri ndetse n'umuriro w'ikirenga mu ngingo z'ihuriro ry'amagufa, uruhu rugahinduka ukundi kandi hakabaho ibibyimba bibunga mu mubiri. Ubwo mu ngingo ukajya wumva hari kubabara, hanyuma akaba nta kindi cyabiteye ari uko amagufa yatangiye kwerekana ibimenyetso by'uko arwaye. Ikindi amagufa ashobora kubyimba akanahinamirana, ibyo kandi bikazaherutswa n'uko azajya avamo amashyira. Kikaba ari ikibazo rero. Imyitozo ngororamubiri ikenewe kuri buri wese, ikenewe ku magufa by'umwihariko. Buriya ibyo turya byinshi biba bibitse mu maraso. Mu gihe umuntu amaze kurya biragenda bikaba biri gutemberezwa n'amaraso, bijya biva mu maraso bijya aho bigenewe hose no mu magufa harimo rero. Ariko ubushyuhe n'umubiri udahora ukonje, ibyo bituma umubiri ujya ufata ibyo kurya bibitse mu maraso ukabyohereza mu magufa ndetse no mu zindi ngingo. Ibyo bigahita bihinduka itegeko ko buri muntu wese, nk'uko tubisoma mu gitabo cyitwa Healthy Body, agomba gukora siporo byibura yakererewe cyane inshuro 6 mu cyumweru, ariko ubundi bikaba byiza ko azikora buri munsi iminota byibura 30. Mu gihe umuntu rero atangiye kugira ibi bimenyetso, igihe ibi bimenyetso byaje bikagaragara ko amagufa yacu amerewe nabi, twakoresha icyayi cya time kivangiyemo ikiyiko cyuzuye cy'amata ya coconut. Icyo cyayi ufata litiro y'amazi ugashyiramo biyiko bibiri by'ifu ya time, ugacana amazi yamara gushya ukabona gushyiramo yafu, bikamarana iminota 2 noneho ugakuraho ugaseriva abanywi. Ariko buri tasi y'umunywi ugashyiramo ikiyiko kimwe cy'ifu ya coconut. Ubwo bisobanuye ko umunywi urwaye aba ari bukoreshe byibura ako gatasi kamwe ku munsi, yakoresheje na 2 bikaba karusho kurushaho, hanyuma ariko akajya asimbukamo umunsi akongera akabikora bikaba byiza kurushaho. Iki cyayi kimeze gutyo gikwiye mbese no gusimbura igisanzwe niba ari cy'amajyane asanzwe,
byavuzwe kenshi ko yangiza ashobora kuba atera n'ibibazo umutima ukavuduka cyane. Iki cyo kiba kigiye kugira umumaro ugiye utandukanye, gifasha abantu bafite ingorane zo kubabara inyama. Inyama ukumva wahakorakora, wahakandakanda, ukumva uri kuhababara, wahamasa. Icyo gihe biba byatewe n'uko magnesium yagabanutse, ndetse bigakurikirwa n'uko mu bwenge wumva harimo gucanganyikirwa. Iyo magnesium yagabanutse, ubwenge hazamo gucanganyikirwa, hanyuma umuntu akajya babara mu ngingo. 60% magnesium tuba twabonye mu mafunguro turya iba iri mu magufu, iragenda ikubaka amagufa. Ibyo bisobanuye ko magnesium iboneza ikanakomeza amagufa, naho 26% bikorera handi. Aho twavuga nko mu tugufa tuba tworohereye tutakita tugufa, ahubwo ni nka cartilage mu muhogo se, aha hantu haba hari utuntu tworohereye nko muri za diske, aho naho wakoreramo magnesium. Noneho muri iki cyayi rero irimo kandi kikaba kiri bufashe kuri ba bantu baba bari kubabara mu nyama, ndetse no mu bwenge hatangiye kuzamo ikibazo. Ikindi, iki cyayi kirinda kikanavura abantu babuze calcium mu magufu, bone decalcification. Cyane cyane ibi bikunda kuba ku bantu begereje cyangwa se barengeje imyaka 40 kuzamura, ikibazo kiravuka kuri calcium. Rero iki cyayi cyabafasha. Abandi bagikeneye ni abarwaye indwara tumaze kuvaho yitwa osteoporose, igihe amagufa yatakaje imyunyungugu yorohereye kandi agatangira kuremba. Ikindi kirinda umusatsi n'inzara, gikomeza amenyo cyane cyane ku gace kawo k'inyuma kitwa enemo. Aka gace ni aka tuba turi kubona iyo umuntu asetse ari kurya aka k'inyuma, kandi iyo gatangiye kwangirika kiba ari ikibazo, kuko biba biri bushyiremo imbere, aho noneho umuntu azababara. Iyo koko ari kwangirika gatangira gake gake, katerekana ibimenyetso y'uko umuntu arwaye iryinyo cyangwa se ashobora kuzababara, ariko iyo bikomeje bigashyira kera, icyo gihe biratobora bikagera n'imbere. Iki cyayi kandi kirinda kubabara mu ngingo, kigafasha n'abahababara. Ibyo wabisoma ahatandukanye nko muri Health Food page ya 310, ndetse no mu gitabo cyitwa Tumenye Kwivura volume ya mbere n'iya kabiri, wahasoma ibihagije kuri time ndetse na coconut. Katugaruke gatoya ku myitozo ngororamubiri. Imyitozo ikorewe ahantu heza kandi hari umwuka mwiza, bituma umwuka mwiza ugera mu bwonko, hanyuma ubwonko bukagirirwa umumaro na oxygene. Iyo oxygene igeze mu bwonko, ubwonko burakanguka bukagira imbaraga, kuko oxygene ishinzwe gutwika amasukari, amasukari nayo agatanga imbaraga z'umubiri wose. Ubwo rero ubwonko nabwo babugize umugisha, bukagira imbaraga ku bw'umwuka mwiza. Kandi ubwonko kugira ngo butere imbere bukeneye ubujijuke ndetse n'imirimo y'amaboko, byombi bikajyanirana, ntihakagire igisiga ikindi. Niba umuntu yirirwa kuri computer kubera ari akazi, mu biro imodokari kubera ari akazi, aba akwiye no guhindukira akagira ubwo aba mu bituma abira ibyuya, mu bituma yahagira, mu bituma akoresha imbaraga, mu bituma yumva ko noneho nawe ananijwe n'umubiri bitewe n'imirimo, atari ukunanizwa n'umurimo bitewe n'ubwenge bwakoreshejwe. Icyo gihe bijyaniranye rero bihinduka umugisha kuri uyu mubiri wacu. Iyo umubiri ukora imyitozo, amaraso yinjira neza mu bwonko n'umwuka mwiza witwa oxygene, kandi ayo maraso agera mu bwonko afite intungamubiri zihagije. Izo ntungamubiri nazo nizo ziba zizahindukira zigatunga bwa bwonko. Ubwo binasobanuye ko ugiye ukagenzura neza umunyeshuri ufite indyo ihagije ku isahani, ariko akaba afite n'imyitozo ngororamubiri ihagije. Ibyo ariko nanone ntabwo biba bivuze gusa nk'aho umuntu abaye imbata ya siporo ngo noneho amanywa nijoro aba ari siporo. Oya, ahubwo umuntu aba akwiye gukora siporo nk'umunezero w'umubiri, ndetse nk'ibigiye gutunga umubiri, atari nk'ibiyobyabwenge. Hari n'igihe nanone umuntu akora siporo ukabona byabaye ibiyobyabwenge kuri we, ahubwo inama nziza ni uko niba ari uguhinga wahinga, niba ari jaride wayikorera, niba ari ugukupakupa, niba ari ukubagara, niba ari ukwiruka, nabyo ni byiza. Ariko kandi n'utabishoboye yajya akora siporo 30 minutes ku munsi. Iyo umubiri udakoze imyitozo ikwiriye kuva mu bwana, kuva mu butoya, ntabwo umwana nawe akwiriye kuzirikirwa mu nzu ngase nk'aho ari umuntu uba mu nzu gusa, mu matapi, mu makaro. Oya,
ahubwo umwana akwiye kujya hanze agafata akazuba. Umwana akwiye no kuba muri iyo saro hakinguye amadirishya akajya hirya no hino. Umwana ntabwo umuntu wicaye mu ifuteyi gusa no mu ntebe hamwe areba televiziyo, ntabwo biriya ari byiza. Ahubwo umwana akwiye nawe kurekwa akarekerwa uburenganzira agakina akajya hirya no hino, akajya hanze aho bishoboka, akajya mu byatsi aho bikwiye, akajya mu mucanga ahantu hatari bizi, kuko amazi burya yorora udukoko, ariko ahantu humutse aho ni heza ku mwana, akahatemberera akahakinira, ibyo biramufasha. Rero haranditse ngo iyo umuntu ahereye mu bwana bwe kugeza mu bukuru hanyuma ntabone siporo zihagije, indwara zidahuje amazina ndetse n'uburyane zishobora gufata impagarike y'umubiri we. Indwara zidahuje amazina ndetse n'uburyane, ubwo byahereye mu bwana, hanyuma umuntu akura atyo, hanyuma nawe akazabona ingaruka akuze.